hari byinshi ukeneye kumenya uko bikorwa nuko wabyitwaramo. Agura ibitekerezo byawe hamwe na Hot Time TV. Sobanukirwa igitera indwara y'impyiko n'uburyo bwo kuyirinda. Indwara y'impyiko ni indwara iterwa n'imyanda myinshi bagiye mu mubiri ivuye mu ntungamubiri zitandukanye ziva mu biribwa no mu binyobwa, hamwe no kunywa amazi make no kunywa inzoga nyinshi. Amakuru dukesha urubuga rw'ubuzima avuga ko igaragara mu nkari igatuma impyiko zibyimba. Ku bagabo bakuze iyo ndwara ngo hari igihe baba bayifite kandi batabizi. Iyi ndwara irakura ikagera mu rwungano rw'inkari, ariko abantu bose siko babimenya. Reka nze nkubwire bimwe mu bimenyetso burya bishobora kuranga iyi ndwara. Ushobora kuba uyifite ariko utabizi, kandi nyaboneka wirengagiza yuko iyo iramutse irenze cyangwa se iramutse ikuze ishobora kukuzahaza, bikaba byanakuviramo kuba wabura ubuzima bwawe. Urakanda subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona ibiganiro byacu. Ibimenyetso nkuko nari mbikubwiye, reka nze nkubwire ibimenyetso bishobora kuyiranga. Urubuga rw'ubuzima hamwe n'urubuga rwa Wikipedia bivuga ko iyi ndwara irangwa no kubabara mu minota mike ahagana ku gice cy'umugongo. Uyirwaye anababara mu bice by'amayunguyungu hamwe no mu myanya ndangagitsina. Rimwe na rimwe umuntu akagira iseseme, akaruka hamwe no kugira umuriro. Nanone uyirwaye burya ngashobora kugaragaza amaraso mu nkari mu gihe abashije kwihagarika. Ese wakwirinda ute iyi ndwara? Nyaboneka nk'uko nabikubwiye, iyi ni indwara mbi cyane, ishobora kukwica boro boro mu buryo we utazi, kandi nyamara ugifite amahirwe n'uburyo bwo kwirinda. Niyo mpamvu Hot Time TV turi hano kugira ngo tugufashe kurengera ubuzima bwawe. Mpora nkwinginga ngo kurikirana ibiganiro byacu ukanda subscribe kugira ngo bijye bikugeraho bitakugoye. Uyu munsi rero nk'uko nari nkomeje mbikubwira, reka nkubwire n'uburyo bwo kuyirinda. Ese warinda ute impyiko zawe? Amakuru dukesha urubuga Asante avuga ko kwisuzumisha kwa muganga mu gihe ugaragaje ibimenyetso ari bwo buryo bwiza bwo kwirinda, bityo umuntu agahabwa imiti. Kunywa amazi n'ibinyobwa bihagije, amazi angana litiro 2 ku munsi cyangwa ikirahuri cy'amazi ku bashoboye kuyanywa buri saha, bifasha kugabanya imyunyu n'utuntu twose twatuma hiyegeranya ubu burwayi. Si byiza ko umuntu anywa ku munsi ibinyobwa bya mu gitondo gusa, ngo ni ngombwa ko burya umuntu anywa amazi igihe kinini no hagati mu minsi kugeza umunsi urangiye. Kurya ibiribwa bikungahaye kuri vitamine A byongera amahirwe yo kutarwara iyi ndwara. Ibiribwa birimo karoti, inyama y'umwijima w'inka, salade n'ibindi bigiye bitandukanye. Nubwo ari byiza gufata amafunguro arimo vitamine A, ngo si byiza gukabya kuko iyo urengeje urugero yangiza ubuzima. Kwirinda kunywa ibintu birimo imyunyu, kwirinda kunywa ibintu byinshi bikomoka ku mata, kugabanya kunywa amata menshi. Amakuru akomeza gutanga inama mu kwirinda indwara y'impyiko avuga ko abantu bagomba kwirinda kurya ubunyobwa bwinshi ndetse n'ibintu bya shokola kuko bifite oxalate itera ubu burwayi. Kwirinda kurya inyama nyinshi ku munsi zirengeje amagarama 70 n'ibindi biribwa bikungahaye kuri proteine birengeje urugero, ndetse no kwirinda kunywa inzoga nyinshi. Umuntu asabwa nibura kunywa ibirahuri 2 by'inzoga kuko kuzinywa ari nyinshi bitera impyiko. Reka ngushimire wowe wakurikiranye Hot Time TV. Izi ni inama cyangwa se bimwe mu bishobora kugufasha gusigasira cyangwa se kurinda impyiko zawe. Urabizi neza ko impyiko ni ingenzi cyane ku muntu. Iyo zangiritse biragora kongera kugusubiza mu buzima busanzwe. Nyaboneka irinde, urinde n'abawe. Ushobora gukora share kugira ngo usangize bagenzi bawe ubu butumwa kuko burabareba, ndetse hari n'ubundi bugiye butandukanye bushobora kugufasha kandi bwakurengera mu buzima bwawe bwa buri munsi. Nkuko nakomeje mbikubwira, icyo usabwa no gukanda subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe ubone ibiganiro byacu. Imana ikomeze ibandindire, amahoro y'Imana muri make akomeze abane namwe. Nshimira namwe mwese mukomeza gukurikirana Hot Time TV. Hari byinshi ukeneye kumenya
uko bikorwa nuko wabyitwaramo. Agura ibitekerezo byawe hamwe na Holy Time TV.